Mu cyangombwa cy'ubutaka hakubiyemo ingingo zitandukanye akenshi zisobanura imikoreshereze y'ubutaka. Harimo ingingo ivuga ko umuturage akodesha ubutaka imyaka 99. Iyi ngingo ndetse n'izindi abaturage bemeza ko batazisobanukiwe, bakifuza ko basobanurwa byimbitse. Ikintu umuturage aba adasobanukiweho kuko abenshi biriya byaje nyine bitunguranye ntawe ari ubizi. Niba ubutaka ari ubwo waguze cyangwa se ari bwizungura se cyangwa se ari umunani wahawe na so. Twebwe bakiduha batubwiye ko ari icy'ubutaka ariko ntabwo tujya dusobanukirwa nyine. Ntabwo barabidusobanura, ntabwo tubizi neza uko umuntu abukodesha nyine igihe cyo kubukodesha icyo ari cyo. Turifuza ko bazaza kubidusobanurira tukamenya nyine uko bimeze. Ntawe usobanura yuko ntabwo cyanditseho ngo ni icyangombwa cyawe cya burundu iyo myaka urabona bagiye bagiha nka garanti. Iyo garanti ni irangiye ayo ntabwo tuzi ibyayo. Ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe ubutaka mu Rwanda bwemeza ko ubutaka ari ubw'abaturage. Umuyobozi mukuru w'iki kigo Mukamani Esperance avuga ko inyito yanditse ku cyangombwa cy'ubutaka ivuga gukodesha ubutaka yakuwe mu ndimi z'amahanga igenekerezwa gutyo. Ariko mu by'ukuri buriya bukode ntabwo ari ukuvuga ko ubutaka ari ubwa leta. Ubutaka ni ubw'umuturage n'ikimenyimenyi nuko ku cyangombwa cy'ubutaka umuturage aba afiteho aba butunze 100%. Kugira ngo mbamare impungenge ko buriya bukode tuvuga ku cyangombwa ni amaterime twagiye tubana mu bindi bihugu twashyize mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko ntabwo ari bwa bukode nk'uko wakodesha inzu, wakodesha imodoka. Rwose abaturage nagira ngo tubamare impungenge kuri izo terime nuko zagiye zitirwa mu bihugu bindi bigashyirwa mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ubuyobozi bwemeza ko mu cyumweru cyahariwe ubutaka hazakorwamo gahunda zo gusobanurira abaturage ibijyanye n'ubutaka n'imikoreshereze yabwo. Abaturage rero ntabwo twabarenganya, nta hari ibyo batamenya. Nk'ubu tugiye kuvugurura igishushanyo mbonera twaranatangiye. Turagira ngo rero ibintu by'igishushanyo mbonera abaturage babigireho ubumenyi, tubibigishe babimenye. Ariyo mpamvu muri Land Week, ariyo mpamvu mu nama zitandukanye zibera mu hirya no hino mu tugari, mu mirenge, dushaka kuvugana n'abayobozi kugira ngo abaturage inama zose ziba zerekeranye n'ubuzima bw'abaturage bwa buri munsi. Imibare igaragaza ko hamaze gutangwa ibyangombwa by'ubutaka birenga 11 million. 5% by'Abanyarwanda ni bo batarabona ibyangombwa by'ubutaka. Igihugu cy'u Rwanda kiri ku buso bungana na kilometero kare 26,338. Imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda mu mwaka 2018 igaragaza ko u Rwanda rutuwe n'abantu basaga 12,000,000. Kilometero kare imwe ituweho n'abarenga 445. Ntambara, Gakalewo, Flash TV.